Shalom shalom bene data, Imana ishimwe ngiye kumpa akanya ngo tuganire ku ijambo ryayo igitondo cy'uno munsi. Uyu munsi twasomye Ezira ibice 6 n'ibice 7 ndetse na Luka ibice byaho bya 20. Nasomye amagambo meza cyane yo muri Ezira igice cya 7. Mbona ukuntu Ezira yari umukozi w'Imana wamaramaje ngo gukunda Imana. Isomye ku umurongo wa 10 w'igice cya 7 cya Ezira haranditse ngo kuko yari yaramaramaje mu mutima gushaka amategeko y'Uwiteka ngo ayasohoze kandi ngo yigishe mu Bisirayeli amategeko n'amateka. Muri ibi bice bya Ezira tubona ko Ezira yari umwisirayeli wari waramaramaje gukunda Imana, mu mutima we yamaramaje kubaha Imana no kwigisha abantu kubaha iyo Mana. Hari ijambo ryakomeje rigaruka muri ibi bice rivuga ngo kuko ukuboko kwiza k'Uwiteka Imana kwari kuri we. Nakunze iri jambo ariko mbona ko bifite aho bijya biva kugira ngo ukuboko kwiza kw'Imana kubane n'umuntu nawe aba yamaramaje mu mutima kubaha Imana no kugendana nayo nk'uko tubona uko Ezira byagenze. Muri ibi bice bya Ezira tubona ko yagiriye umugisha ku mwami ubwo yashakaga kubaka Yerusalemu no gusana inzu y'Uwiteka. Umwami yaramubwiye ngo afate ibyo ashaka byose, ngo ibyo kubaka inzu y'Uwiteka, iby'ibitambo, ikintu icyo ari cyo cyose ashaka. Umwami utarubahaga Imana nyirijuru, utarubahaga Imana ya Isirayeli, ariko yahisemo kuyubaha kubwa Ezra wariho wababwagamo n'umwuka w'Imana kandi wari ufite ukuboko kwiza kw'Imana kuri muri we. Bisomye iki gice cyose ubona aho umwami yamubwiye ati ibyo ushaka byose ubifate kandi ntihagire ubikwima, kuko jyewe n'ibikomangoma twamaramaje kandi twadesize kugufasha ngo icyo ushaka cyose n'abo ushaka bose, kandi abatazakumvira ngo bumvire Imana yawe nyirijuru ndetse bumvire n'umwami wabo bazahanwa uko uzabishaka kose. Ariko ibyo byose byaterwaga n'ukuboko kwiza kw'Imana yacu ngo kwari kuri we. Mu bice 8 ariho hariho n'umurongo wo kuzirikana, twasomye ukuntu Ezira amaze guhabwa ibintu byose yari akeneye, amaze guhabwa abantu bose, abakozi, abaki. Muri icyo gice cya 8 tubona ko umwami yamuhaye ibyo akeneye byose kugira ngo azamuke agende akore. Ariko iyo tugeze ku murongo wa 21 niho tubona ko Ezira yiyirije ubusa n'abo bantu bose bari kumwe nawe ayoboza Imana inzira. Reka tuhasome ngo biyiriza ubusa ku mugezi Ahava, maze ntegeka kwiyiriza ubusa aho ngaho kuri uwo mugezi Ahava kugira ngo twicishe bugufi imbere y'Imana yacu ngo tuyiyoboze inzira idutunganiye twebwe n'abana bacu bato n'ibintu byacu byose. Ku murongo wa 22 ngo kuko nagize isoni zo gusaba umwami umutwe w'ingabo z'abasirikare n'iz'abagendera ku mafarashi ngo badutabare ku babisha bacu bari mu nzira, kuko twari twavuganye n'umwami tuti. Umva ikintu Ezira yabwiye umwami rero, kinagikunze cyane. Amaboko y'Imana yacu ari kubayishaka bose ngo abagirire neza, ariko imbaraga zayo n'uburakari bwayo birwanya abayireka bose. Nuko twiyiriza ubusa dusaba Imana yacu tuyinginga, yemera kutwumvira. Amen. Imana ishimwe. Nukuri kubwo kubaha Imana kwa Ezira no kumva ko Imana ishoboye, ntabwo yiriwe ajya gusaba umwami mu ngabo. Yagize isoni, yibuka amagambo yahamije ko Imana yacu ishobora byose, ko Imana yacu turwanirira. Iri jambo ryanyigishije cyane bene data, kuko Ezira yanyigishije ikintu cyitwa kwizera Imana n'imbaraga zo guhamya ubumana bw'Imana yacu. Iyo uhamije Imana hari ikindi kigerekaho, urasenga kugira ngo wambikwe imbaraga z'umutima, ukomere, uhabwe ubutware n'ubushobozi. Iki nicyo cyatumaga rero na Yesu akunda gusenga igihe cyose bene data.
Yesu yarangagwa n'amasengesho, yarangagwa n'imbaraga zidasanzwe zimeze nk'izari muri Ezira. Yesu ari hano ku isi ntiyatinyaga umuntu n'umwe uwo ari wese cyangwa ikintu na kimwe icyo ari cyo cyose kubw'ubutware n'ubushobozi bizari muri we. Nibyo twanasomye muri Luka ibice 20 ku murongo waho wa mbere handitse ngo nuko ku munsi umwe muri iyo yigishirizaga abantu mu rusengero avuga ubutumwa bwiza. Abatambyi n'abakuru n'abanditsi baza aho ari baramubwira bati tubwire ni butware ki bugutera gukora ibyo, cyangwa se ninde wabuguhaye? Arabasubiza ati nanjye reka mbabaze ijambo rimwe, kubatizwa kwa Yohana kwavuye he? Ni mu ijuru cyangwa ni mu bantu? Amaze kubabaza ibyo baravuga ati nituvuga ko ari mu ijuru, baravuga ati kuki tutamwizeye? Nituvuga ko ari mu bantu baradutera amabuye. Yesu arangije arababwira ati ubwo mutabinsubije nanjye simbibasubiza. Yesu yari afite ubutware n'ubushobozi bituruka ku Mana yacu, bituruka ku kuboko kwiza kw'Imana kuko kwari muri we. Iri jambo rivuga ngo ukuboko kwiza kw'Imana yacu kwari muri we, kuko Yesu nawe yari yaramaramaje umutima guhamya iby'ubwami bwo mu ijuru. Icyo cyonyine nicyo cyari cyamuzanye. Nk'uko Ezira mu isezerano rya kera yari yaragambiriye kubaha Imana n'umutima we wose kandi akabyigisha abandi, na Kristo Yesu nicyo cyari cyaramuzanye. Umuntu wese ugambiriye guhamya iby'ubutware bw'Imana no gukomera kw'Imana, akagambira mu mutima we kubaha Imana no kuyubahisha mu bandi no kubibwira abandi, uwo muntu agira ubutware n'ubushobozi budasanzwe. Uwo nguwo wenyine niwe ukomera, uwo nguwo wenyine niwe ugira authority cyangwa se autorite idasanzwe ku mbaraga z'iki gihe cya none z'umwijima. Imana ibahe umugisha, mugire ibihe byiza, ndabakunda, bye bye.